Yesu nashimwe nongeye kunezezwa no kuba kuri kamera z'Iyobokamana TV nkuko mumenyereye ni Apostle Mutabazi mu cyumweru ndekura inyigisho ebyiri kubera ko ndi umwigisha rero reka twinjire mu ijambo ry'Imana twiga ijambo ry'Imana tumaze igihe turi kuganira ku gitabo cyitwa ngo ibanga ryo gusenga ugasubizwa utikebaguye abamaze kucyakira harabo byagiye bigeraho mu Bufaransa muri Belgique n'abandi mukomeze mukore commande yanyu kuko hariho dimension enye zo gusenga dimension ya mbere gusengesha umwuka dimension ya kabiri gusengesha ubwenge dimension ya gatatu gusengesha imirimo na dimension ya kane gusengesha ubutware ubwo rero hamwe n'iki gitabo cyakugeraho aho uri hose home delivery yuri mu Rwanda kigusanga ku muryango yuri muri Kigali kigusanga ngo kuri boutique cyangwa se kuri portail yiwawe reka rero twinjiye mu ijambo ry'Imana dukomeze n'igice cyacu cyagatandatu cyo gusenga ugasubizwa utikebaguye Reka dusome amagambo y'Imana ari mu migani ibice 8 umurongo wa 17 tugeze ku wa 21 muri hangana nsome muri Bibiliya y'Icyongereza ariko ndaza kubwiriza mu Kinyarwanda by the way vuba hanganza ajya mbwiriza mu Kinyarwanda nongere mbwiriza no mu Cyongereza kugira ngo bikomeze bigende neza ari benshi bakomeza kumbwira nk'inyigisho n'inziza ariko ngo babura uko bazihereza bagenzi babo cyane cyane abo ngabo bari mu mahanga akavuga ati hari umuntu abantu dukorana hari abantu dusengana ariko bo bakoresha ururimi rw'icyongereza cyangwa se bavuye mu bindi bihugu bya Afrika bitari u Rwanda ku buryo ikinyarwanda batacyumva rero Imana duhaye izo ndimi kugira ngo tuzikoreshe nzajya nigisha iminota wenda 15 cyangwa se 30 mu kinyarwanda yanyigisho nongere nyikore mu cyongereza Umwami Imana nabidushoboza bizashaho kugenda bidufasha mu buryo butandukanye. Reka dusome. I love all who loves me. Ndi gusoma yitwa Living Bible. I love all who love me. Mukiranwa natonga nkunda bankunda. Abancaka numwete bazambona. Those who search for me shall surely find me. 18. Unending riches, honor, justice and righteousness are mine to distribute. Ngo ubukire buhoraho n'icyubahiro n'ubutabera no gukiranuka byose ni byanjye ngo ninjye ubi distributinga iryo jambo twarigize n'ikinyarwanda imana ni distributeur w'ubutunzi imana ni yidistribua urufaranga kugira ngo byumve neza ari giye umuntu avuga ubutunzi muri bibiliya akagira ngo ni imigani iri gucibwa na amafaranga hano ndaza kuvuga ku masengesho umuntu asenga yashaka amafaranga n'uburyo umuntu ashaka gusenga akabona amafaranga atikebaguye mu izina rya nde mu izina rya Yesu my gifts are better than the purest gold and or stirring silver. My paths are those of justice and right. Those who love and follow me are indeed worthy. I feed their treasuries. Ndashaka umurongo wa 21 uvuze ngo those who love and follow me are indeed worthy. I feed their treasuries. Uyu murongo wa 21 niwe nshaka cyane uvuga ngo abo ngabo bankunda bakankurikira ngo mu buryo bufatika ni nabatunzi ngo kuko ngo nuzuze ububiko bwabo nuzuze amakonte yabo uyu munsi turaza guhanurira konte yawe kujya agafaranga mu izina rya Yesu hari icyo cyabayeho nanjye nkabona konte ntago bimeze neza ariko uyu munsi turaza kurekura itegeko ry'umwuka rituma konte yawe itangira kwattractinga cyangwa se gukurura ubwiza bw'Imana ndetse n'ubutunzi bwayo nimba ari ikintu kijya kingora nk'umwigisha niyo nsomye umurongo nk'uyu nguyu uvuga ngo I love all who loves me and those who loves and follow me are indeed worthy. Peter nca kureba ngabantu bakunda imana bafite amafaranga kuri konte zabo. Kubera ko ngiye nsomye ijambo ry'Imana nemera karukuri. Abankunda bakankurikira mbahindura batunzi nkuzuza ubiko bwabo. None nkareba umubare w'abazamuka kanyarira kizabonwa, hareba umubare w'abo duhurira muri gobyore mu cyumba, hareba umubare w'abantu twagendanye kandi mbona bashaka Imana nk'abayitaye. Nkareba uburyo ku kijyanye n'ubutunzi ari ikibazo. Maze ibi ni ibiki? Kuko ijambo ry'Imana ryo ni ukuri, sindi buvuguruze ko ari ukuri. Ariko bipfira he? Ni he biborokera? Turaje tuvuge rero, reka dusome 25 ndashaka gukoresha iminota mikeya. Shaka gukoresha iminota mikeya 25 umurongo wa kabiri niho nshaka kujya izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro reka dusome na hano mu migani 25 umurongo wa kabiri ubundi ducunguze uburyo umwete kugira ngo iminota nihaye kandi mikeya rwose tube dusoje migani 25 kabiri aravuga ngo
It is God's privilege to conceal things and the king's privilege to discover and invent. You cannot understand the height of heaven, the size of earth, or all that goes on in the king's mind. Mu Kinyarwanda baravuga ngo ibyubahisha Uwiteka nuko akinga ibintu. Ngo ariko icyubahisha abami ni ukubigenzura. Hano baravuga ngo it is God's privilege to conceal things. Ikinezeza Uwiteka, igihe icyubahiro Uwiteka nuko afata ibintu akabikingirana, noneho ngo abami bo bakazanezezwa bakanaheshwa icyubahiro no kubivumbura, to discover and to invent, kubivumbura no kubihimba. Aya magambo impamvu nyakoresheje nuko nshaka kugira ngo tuvuge neza ku kintu kijyanye n'amafaranga. Umwuka w'amafaranga ukorana n'ikintu bita ibitekerezo. The mind that can invent, the mind that can discover, are that mind that we create wealth. Reka tuvuge ngo mu mwanya mutoya tugiye kuvuga ni ukubera iki abantu basengera amafaranga ntibayabone. Kubera iki abantu basengera amafaranga ntabagereho. Bibiliya yatubwiye ngo nkunda abankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Nkunda abankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Ngo abo bankunda bakankurikira, those who love and follow me, they are indeed worthy. Ngo njya ntanga ubutunzi ndabubaha, iyo basabye ubutunzi abankunda ndabubahereza. Ariko uburyo Imana itanga ubutunzi ngo ica mu nzira zo gukiranuka no mu nzira z'imanza zitabera, aya magambo ahishe ubuhe bwiru. Ndabizi warasenze ushaka igishoro ntiwakibona. Ndabizi warasenze ushaka kugira ngo nawe urebe ko wakubaka inzu mu mujyi wa Kigali cyangwa se n'ahandi, ubona bibaye ikibazo. Ndabizi warasenze ngo urebe ko wakakira akazi, ubona bibaye ikibazo. Ariko hari ibanga, hari ubwiru buri muri aya magambo. Nyumva neza. Oh haleluya. Imana imfashe tubashe gusobanukirwa ibi ngibi. Ubwami bw'Imana ni iki? What is the kingdom of God? Ubwami bw'Imana ni igihugu kiyobowe n'Imana kandi kikagira abaturage bitwa abaturage b'ubwami bw'Imana, bafite nationality, bafite citizenship y'igihugu cyitwa ijuru cyangwa se ubwami bw'ijuru cyangwa se ubwami bw'Imana. Noneho rero ubwo Adamu yaragifite ubwiza bw'Imana atarakora icyaha, yarafite ubushobozi bwo kugenda hejuru y'amazi n'amaguru. Narabibasobanuriye uburyo Adamu yashobora guca hejuru y'umugezi bitaga Gihoni, Pishoni na Ideker na Ufurate agendesha ibirenge, nkakuriya Yesu yagendaga n'amaguru hejuru y'amazi. Ntabwo ari igitangaza yari akoze, ahubwo yari ari gukorera mu butware Adamu yari afite atarakora icyaha, kuko na Bibiliya imwita Adamu wa kabiri. Noneho rero twebweho abari muri Adamu wa kabiri, abari muri Kristo Yesu, ese ubwo butware bwo kugenda hejuru y'amazi bivuze iki kuri twebwe mu gihe nk'iki ngiki? Imana nivuga tuzongera dusubize ubwo butware bwo kugenda hejuru y'amazi, tuzongera dusubirane ubutware bwo kuba twavana ukagwa muri Amerika ukagerayo utabanje kugira gute, utabanje kugenza amaguru. Ibi bishatse kuvuga iki? Ibi bishatse kuvuga ngo iyo winjiye mu bwami bw'Imana n'ubutware bw'ubwami bw'Imana, ubutware bw'isi ntabwo waba ukibufiteho urutabi. Yesu ngo ajya kuzamuka ngo yarazamutse, ubundi iyo uri muri dimension yo gukora mu butware bw'isi, iyo uzamutse usimbutse ugaruka hasi, icyo bita force de pesanteur cyangwa se force of gravity. Ariko Yesu ngo amaze gupfa, amaze guhambwa, amaze kuzuka, noneho arazamuka, bategereza ko ari busubire hasi nk'umuntu usimbutse urukiramende ngo babone arazamutse aratumbagiye. Hari ibintu abandi bibaherana iyo wamaze kwinjira mu bwami bw'Imana no mu butware bwabwo, wowe uzamuka ntibigufate mu izina rya Yesu. Yaravuze ngo muzarya uburozi bwica ntacyo buzabatwara. Kubera iki? Iyo twamaze kwinjira neza mu mbaraga z'umuzuko. Ah, haleluya. Munyumve neza. Ibi bintu abantu birwa babigisha ngo ni grace, grace, grace. Ngo nta muntu wabadakora icyaha. Iyo uri mu butware bw'icyaha ucungira kuri grace, ku buntu bw'Imana n'imbabazi z'Imana, biranavuze ngo uri mu butware nk'ubwa Yesu, ariko Yesu tarapfa ngo azuke. Kamvuge gutya. The power of the cross, imbaraga z'umusaraba. Imbaraga z'umusaraba ku muntu wumvishe neza umusaraba, nuko zigutera kumva wiyanze, wanze icyaha. Atari uko wanze icyaha cyangwa se ngo bigutera kumva ufite regret, ufite gutu. Kumenya ko Yesu yapfiriye ibyaha byawe, kumenya ko Yesu yatanze amaraso kuwera, kumenya ko Yesu yakubiswe ku bwawe. Muzarebe filime ya Yesu iri kwerekanwa, abantu bose bashaka kurira, n'umuntu w'umugabo ashaka kurira. Kubera iki? Ureba kuba yarababajwe ku bwawe, none bikagutera kumva ugize inkomanga ku mutima. Nimba utekereza ku rupfu rwa Yesu kumva nta nkomanga y'ibyaha wakoze, ufite dayimoni.
abantu bafite umwuka w'Imana iyo yongeye gutekereza ku maraso ya Yesu, iyo yongeye gutekereza kubyo Kristo yababajwe kubwe, yumva agize regret, yumva aregrese ibyaha yakoze, nimbejo yarabeshye, nimbejo yarakuyemo inda, nimbejo yarasambanye, atangira kumva bimuriye mu mutima. Ariko nanone iyo regret Satani yucunze nabi arayikoresha. Biba bivuze iki? Biravuze ngo you hate sin. Nimba ari ikintu cya mbere kibaho yanga icyaha, donc yumva cyanze. Umwanditsi wa Zaburi ni wavuze ngo I hate evil ways. Utangira kwicara ukumva wanze kubeshya, ukumva wanze gusama, ukumva urabyanze, ukumva wanze ubwo buzima. Abantu bakobwa ubona bagenda basana bicuruza, hari abicuruza byeruye, hari abashyira igiciro, hari n'uvuga ngo ni ugukura ibyinyo simbizi. Iyo wamaze kuzura umwuka w'Imana neza, utangira kumva you hate those ways. Utangira kumva izo nzira uzanze, utangira kumva kubaho your lifestyle utabikunze. Mu izina rya Yesu. Ariko Yesu ngo amaze gupfa, hari abantu bakomeza kuba ku musaraba. Ntabwo ubutumwa bwiza burangirira ku musaraba. Ubutumwa bwiza burenga ku musaraba, bukinjira ahantu twita mu gituro, in the tomb. Bwaramara kugera mu gituro, bukinjira mu gusohoka mu gituro. Yesu amaze gusohoka mu gituro, ubundi Yesu iyo yazaga agasanga ku rujya kinze yarakomangaga. Amaze gupfa no kuzuka, amaze guhabwa ubwiza bwe, amaze gusubizwa, reka mvuge ngo yongeye kwakira kuba Adamu wuzuye. Ah, haleluya. Yesu akiri Adamu, akiri atarapfa ngo apfe azuke, nawe yarasonzaga. Yesu wo nguwo nawe yarakomangaga. Ariko umunsi ngo yapfaga akazuka, yongeye kuzuza the fullness of the power of the kingdom citizens. Yongeye kuzuza ubutware afite mu bumana cyase no mu bwami bw'Imana. Ngo aje asanga inzugi zikinze, aca mu gikuta, babona bahingutseho. Ibi mbivugiye iki? Iyo wamaze kumenya Yesu wapfuye akazuka, wa wundi utuma dukwakira gukiranuka nubwo tuzi ko ubuntu bw'Imana buriho, haza kuba iki? Haza kubaho gusatura. Nuvuga ngo mu gihe hari blocage financière abandi bageramo, mu gihe abandi barimo bagurisha, mu gihe abandi barimo bibacanga, wowe usohokanamo imbaraga z'umuzuko, wowe usohokanamo imbaraga zazuye Kristo mu bapfuye. Igitare cyageretswe kuri wowe kirabirindurwa, ugasohoka muri icyo kintu cyari kikuboshye mu izina rya Yesu Kristo. Munyemerere mvuge kuri aya magambo navuze. Loving God. Kuko nashaka kuvuga kubera iki ubuntu n'amategeko. Kuki ndi kuvuga amategeko kandi muri iki gihe turi muri grace? Nuvuga ngo grace ni umuryango twinjiza in the kingdom. But in the kingdom we are not ruled by grace, we are ruled by laws. Niyo mpamvu Yohana yavuze mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 5:3, aravuga ngo kuko gukunda Imana ari uku nguku, nuko twitondera amategeko yayo. Yohana wa mbere igice cya 3:21 aravuga ngo kuko imitima yacu itaducira urubanza turatinyuka imbere y'Imana, kandi icyo dusaba cyose tugihabwa nayo, kuko twitondera amategeko yayo tugakora ibishimwa imbere yayo. Ese Yohana nuko atarazi ko turi muri grace? No, ahubwo nuko grace, reka mvuge gutya, iyo umuntu yakiriye grace imushoboza kwitondera amategeko y'Imana. Grace ikwinjiza kwitondera amategeko y'Imana. Ariko ntago witondera amategeko y'Imana kuko aribyo ushakira amagakiza, ahubwo witondera amategeko y'Imana because it's your nature, it's your lifestyle. Nuvuga ngo iyo nkunda abantu ntagomba kunda ngo nzajye mu ijuru, ndabakunda kubera ko niko nteye. Imana ikunda abantu ntago ibakunda kugira ngo izahinduke Imana, idukunda kugira ngo kuko ari Imana. Ntago Imana idukunda kugira ngo ihinduke Imana, Imana idukunda kugira ngo kuko ari Imana. Yesu akunda abari mwisi cyane, Yesu ajya kudupfira, ntago yabikoze kugira ngo ahinduke Kristo, ntago yadukunze kugira ngo ahinduke Mesiya, ahubwo yabikoze kuko ari Mesiya. Imana rero ntago igira urukundo, Imana ni urukundo. Nuvuga ngo rero iri jambo ndizaniye iki? Ndizaniye kuvuga ngo gusenga kugira ngo winjire mu mwuzuro w'ubutware bwawe, to the fullness of your greatness, birasaba kumenya gusengesha amategeko, gusengera mu rukundo rw'Imana, gusengesha umutima ukunda Imana. Reka mvuge iri jambo munyumve neza, ninshaka ndarisoza duhita dusenga, ikindi gihe tuzakomerezaho. Loving God, gukunda Imana, loving God gives us access to the secret information of God. Gukunda Imana bituma, reka nkoreshe ijambo guhakinga, bituma tumera nk'abahakinga mu bitekerezo by'Imana. Loving God gives you access to the secret information in the mind of God. Icyo twitishurirwa iyerekwa. Ariko ikibazo iyerekwa si amafaranga. Ubara abantu bafite iyerekwa ryuzuye amajenda ubuhanuzi babwiwe, ariko bakennye batindahaye. No, hari irindi jambo rivuga ngo loving people.
loving the sons of God. Iyo none ukunza abantu, it gives you the access to the resources and connections. Nimba hari ikintu uzagira uzakigezweho n'abantu. Nimba hari uruganda uzakora ruzabarimo abantu, nimba hari abapartners muzagira bazaba ari abantu, none ibyo bintu bikorana gute? Iyo Imana iyo ukuntu yakoze ibintu tumaze gukora icyaha muri Adamu, yahise ifata ubwenge bwose irabukingirana, ibukingirana mu bwiru bwayo. None niyo jambo twasomye ngo it is God's privilege to conceal things, gufata ibintu ikabikingirana. Ariko noneho abaye yemeye, abamwemeye bakizera izina rye, abayikunda ibaho ubwo bushobozi bwo guhishurirwa uburyo bagera kuri ubwo butunzi buhishwe. It is our pleasure, it is our honor to unlock, to discover those concealed information and invent it. Niki ugomba gukora? Iyo dusenga we discover, iyo dusenga turahishurirwa, ariko nanone nyuma yo guhishurirwa we must invent. Dugomba gufata byandi twahishuriwe tukabyambika umubiri wa science n'ubumenyi bigahinduka inventions. Niyo mpamvu ngo ndakubwira abarokore nkabwira ngo aho twakagire kanyarira ninde murokore wavumbuye umuti wa sida. No, turibanga sidirakira iyo dusenze ni mu buryo bw'imbaraga z'Imana. Ariko no mu mbaraga z'ubwenge twari dukwiye kugira abana bacu nibo bakabaye bavumbura amaforumira akomeye mwisi. Abana bacu nibo bakabaye bakora ibintu by'ibitangaza muri za technology. Nababwiye uburyo Afrika Imana yabihaye umugisha wa technology Abenehamu. Bene Jafet aribo banyaburayi n'abanyamerika ibaha umugisha wa philosophy. Irangije ifata Bene Shem aribo banyaziya ibaha umugisha wa spirituality. Noneho rero tuzabigarukaho twitonze. Reka mu gusoza mvuge ngo nimba ushaka kugira ngo ugire ubutunzi bwuzuye mu bubiko bwawe, nimba ushaka gusenga ushaka kugira ngo Imana ikishyikire proje zawe, nimba ushaka kugira ngo Imana ikugeze kure mu buryo bwo gusenga, tangira umenye ngo hari ibintu Imana yahishe muri yo, kandi ubwo butunzi cyangwa se izo information, ayo makuru ahishwe muri yo. Abayikunda nibo igivungurira kuri ayo makuru. Abo ngabo bayishakana umwete, abo ngabo basenga ubudasiba, abo ngabo bashakana mu maso yabo y'Imana umwete, Imana igi bayishurira the secret information. Ariko nibirangirira aho ngaho, gukunda umuntu, gukunda abantu, gukunda aba people, gukunda abaturage muturanye, bizatuma Imana iguha resources. Nimba ari umushinga wakoze, nimba wenda n'urugero nkoze, loving God will make me have the revelation and what I will write in the book. Imana izatuma nakira message nandika mu gitabo. Ariko iyo mbakunze mwebwe bari kunkurikira, iyo mbakunze aho muri hirya no hino, urukundo rw'Imana rukaba muri njyewe mbakunda, bituma noneho mutangira gukunda igitabo cyanjye. Mukunda igitabo cyanjye kowe nabakunda, ntagaruko bere yerekwa kirimo. Hari ibitabo byinshi bifite revelation iri hejuru mudakunze mutaguze, ariko noneho kuko nkunze Imana mpabwa guhishurirwa ibyo nakandika. Noneho kubwo gukunda abantu, Imana igatuma muzana amafaranga, Imana igatuma nakira telefone zivuga ngo turashaka gushyigikira ministry. By the way, ndashimira Imana kubwo abantu bagenda bahamagara kubwo gushyigikira ivuga butumwa. Hari ubutunzi bugenda, ariko ubwo butunzi simba beshye si ubwanjye, ni ubwanyu, ni ubwawe wowe uri kunyumva. Kandi nawe nimba utarabikora, Imana igukoreho, umwuka w'Imana gusange. Kandi nawe nimba iryo jwi ryaraje nturyumvire, uyu munsi uryumvire mu izina rya Yesu. Ntangiye kwakira abantu bavuga bati rwose iyo ministry turashaka gukora ku butunzi bwacu kugira ngo tuyishyigikire, yaba igihumbi cy'idolari yaba ibihumbi bibiri, uko Imana ibashoboze n'ubushobozi Imana yabahaye. Rero nsoza ndavuga ngo gukunda bene so, gukunda bagenzi bawe, kandi gukunda Imana bizatuma ugira guhishurirwa n'icyo wakora kugira ngo ugere ku mwuzuro w'umugambi w'Imana. Tugiye gusenga Imana abantu bafite amaproje yahagaze, abantu bafite ibintu bya broche, kuko twebweho turi gukorera mu mbaraga zo hirya ya wa mwenda warukingirije ahera, kuko turi gukorera mu mbaraga z'umuzuko. Haleluya, haleluya, haleluya. Nuvuga ngo mu gihe abandi bari gukomanga twebwe turaca mu gikuta, mu gihe abandi barimo boga ngarama na musomyi, amazi aratandukana, ubona inyanja icitsemo, urahinguka hakurya mu izina rya Yesu Kristo. Mu gihe abandi barwaye uburwayi bukabica bwa kanseri, turasengera muri dimension ya kane, wowe uraza gukira ubwo burwayi kandi uraza kuremerwa ishimwe mu izina rya Yesu. Mu gihe abandi akazi kabaye ingume, haleluya, kunda kuvuga ngo ubushomeri ntago bubaho, abantu bose bagahita bandeba nabi. Ndabwira ngo ubushomeri ntago bubaho, habaho kubura vision, kubura iyerekwa.
Uvuga ngo iyo umuntu abaye imyaka 5 atinjiza n'urukoroto cyangwa se ubushomeri cyangwa se ukakazi kabaye gakeya, ahubwo it is your pleasure to discover what is the purpose of God on your life and to invent. Nuvuga ngo ni ikintu Imana yashyize muri wowe, nubwo bushobozi Imana yashyize muri wowe, hari ikintu wavumbura hano mu isi ukivumburiye mu Mana, ukivumburiye mu gusenga, ukivumburiye mu gukunda Imana, ukivumburiye mu guhishurirwa, warangiza ukacyambika inyama n'amaraso kikabaho, kikabyara amafaranga kandi kikakugeza kuki Imana yavuze uzageraho. Reka mu gusoza njya gusenga mvuga iri jambo nkunda cyane. Nanditse igitabo cyitwa ngo The Power of a Vision. Icyo gitabo nandika definition, my own definition of vision. Ndavuga ngo aya magambo muyandika bazi kwandika icyongereza kuko na magambo akomeye cyane, ni nge wayanditse, it's my original quote. Urumva ko ni fresh quote yakoreye mu Rwanda, abantu bamenye ko quote zikorwa na Shakespeare n'abanyamerika. No, natwe Imana yabyemeye ngo intare iyitontomye nta utagira ubwoba, kandi Imana yavuze nta wahanura nta wananirwa nta wabura guhanura. Rero nange reka mvuge iki Imana yampaye guhishurirwa ku kijyanye na vision. Naranditse ndavuga ngo a vision is simply God's will in a man's heart. A vision is simply God's will in a man's heart, made conscious through inspirations, confirmed by a revelation, and written down through imaginations. Icyo cy'abarokore, they never use their imagination. Ntibajya bakoresha ubwonko bwabo, ntibajya bakoresha ubwonko bw'iburyo bucreatinga. Nukabije akoresha ubwonko bw'ibumoso, ariko kugira ngo ugere ku mwuzuro w'Imana yakuvuzeho, use the left side of the brain and use the right side of the brain. Aya magambo tuzayakomerezaho kuko ugomba kugira iyerekwa, ugomba gusengera mu iyerekwa, ugomba gusengera mu Imana yakuvuzeho, ugomba gusengera muri the concealed things and the revelation of God. Ugomba kumenya ko ukunda Imana niyo password yo kugira ngo ugire access ku bumenyi bw'Imana, kuri knowledge of God. Kandi noneho gukunda mwene so, gukunda n'abanzi bawe, bizatuma ubutunzi bugushakisha. Imana ikugire neza. Ndatura ku buzima bwawe ngo amafaranga atangire kugushakisha mu izina rya Yesu. Wowe wacuruza ukabona bitagenda, Imana ifungure umugisha w'abakiriya. Imana ifungure batangire kubona ibyawe ari byo byiza mu izina rya Yesu. Batangire kubona products zawe arizo z'umugisha. Batangire kuza uwaririye muri restaurant yawe yumva atayireka. Batangire kuza uwambaye imyenda ucuruza atangire kubona ko atayireka mu izina rya Yesu. Iyo dukundanye ino mu kazi baduha promotion katika jina rya Yesu Kristo. Iyo dukunze Imana tubasha kugira ubutunzi, tubasha kuzamurwa mu ntera kubera yuko biri tubwira ngo I love those who loves me and those who follow me, and those who loves and follow me are indeed worthy. I feel their treasury. Imana yuzuze ubwiko bwawe mu izina rya Yesu. Konte yawe n'imbitaherukagaho kwakira itangire kwakira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Aya magambo ya vision tuzayakomerezaho. You need to have a vision. You need to use your brain and you need to know how to. Narababwiye ngo nicyo kintu nzabigisha, wenda nzareka kubahanurira mutabazi, ariko nzabigisha how to use perfectly your brain. Reka rombaye nimero muzahamagaraho, tubasha gusengera ubucuruzi bwawe, tubasha gusengera proje urimo ukora, tubasha kugira ubujyanama. Abantu bamwe bari no gukora amaproje atariyo, umuntu ugasanga ari gukora ibintu atakabaye akora. Kubera iki? Ntagazi how to discover and to invent the concealed information hidden into God. Rero ugomba kumenya ububwiro ukomeye. Gusenga ugasubizwa utike baguye, iki gitabo kirakugeraho aho waburi hose. Reka ngwe nimero, njyewe ni Apostle Professor Mutabazi, ni inshuti yanyu ndabakunda cyane. Amazina yanjye nayo ngayo, nimero yanjye ni 0788 30 95 13. Nyisubiremo rimwe, guteranya 2 5 0 7 8 30 95 13. Uwiteka Imana ajye mu byawe yuzuze ububiko bwawe. Jambo ry'Imana rirambwira ngo muzaguriza amahanga menshi, ntimuzayaguzaho, muzaba imitwe, ntimuzamirizo, muzaba hejuru gusa ntabwo muzaba hasi, ngo nimwitondere amategeko yanjye. Haleluya! Noneho tuzabikomeza, ariko munyemerere mpanurire muri iri jambo. Aravuga ngo nzaguha umugisha mu mudugudu, nzaguha umugisha no mu mirima. I will give you the blessings in the city and the blessings in the field. Imana iguha umugisha wo mu mujyi mu izina rya Yesu. Imana iguha umugisha n'uwo mu cyaro, nimba hari amasambu girayo, kuko Imana niyo Imana yo mu mujyi n'Imana yo mu cyaro. Hasi aravuga
ngo kandi kindi abakurwanya bazagutera baciye mu nzira imwe bazagunga baciye mu nzira zirindwi imana ngo izategeka umugisha wayo kuba mu bigega byawe no mu byugerageza gukora byose uwiteka ashyizeho itegeko mu bigega byawe ashyizeho itegeko no mu byugerageza gukora imana igiye guzana promotion igiye kuzana kuzamurwa ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo ndabyatuye kandi natuye itegeko ry'umwuka kugira ngo uzamurwe mu ntera kugira ngo ibyo wakoraga byaguke kugira ngo wakire ibitekerezo byo by'ubumana kugira ngo wakire ihishurirwa rishya kugira ngo wakire revelation cya ndekura mikoro rero ikizo cyacu nk'abarokore n'uje usenga n'uje urya mukabyuka waraye usenza imana uzaje wandika the strange ideas in your mind uzaje wandika ibitekerezo bishyashya bya droppings in your inbox of the brain uzaje ugerageza kwandika ibintu bishyashya wumva byaje mu bwonko bwawe wumva utararanye kuberako bira bintu byaturutse ku mana byinshi ntago satana gusura mu nzozi ngaguhe ibitekerezo imana niyo ngo muri yo buniho bavuga ngo njya sura abantu bashyizweyo ku marere yabo nijoro kahindura imitekerereze yabo kugira ngo mbinjize mu butsinzi mbinjize ku mwuzuro w'icyo nabavuzeho ibyo byanditse muri Yobu 33:14 kumanura nubwo nkoze icyo bita paraphrase ariko rero ndabakunda cyane aho muri hirya no hino ku isi mu telefone muhamagare dusenga n'Imana ku bwa deliverance hari abakozi b'Imana duhagararanye bari kugenda babafasha abantu bakabohoka abantu bamaze imyaka badashakwa bamaze imyaka 40 50 30 nindi abo bose kuri office turabakira abari mu mahanga tugahamagara tugasengerana nabo a distance kugira ngo bakire kubohoka mu izina rya Yesu Kristo rero abari muri Kigali no mu nyengero no mu ntara office iri Kicukiro mu Kagarama uraduhamagara ababishinzwe bakaguha rendez-vous tukazabonana mu bujyanama ndetse no mu buryo bwo gusenga bugiye butandukanye dimension ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane kugira ngo abantu b'Imana babone umugisha witeka guha umugisha I love you hari kintu nababwira gikomeye Imana irabakunda hari n'ikindi kintu nababwira kitafite icyo kibamariye I love you kuba mbakunda ntacyo bibamariye ahubwo nge birakimariye bibira niyo mpamvu ngo umugabo ukunda umugore we aba yikunda nuvuga ngo riya jambo nzaryisha ndi kubigisha cyo bita leadership ariko duhiniye hangaha kubakunda ni inyungu zanje sizanyu ahubwo ikibafite inyungu Imana irabakunda Imana irabakunda that is what important ariko noneho ikidafite icyo kikumariye nge kikimariye I love you and I love you very much nalingiyo nawapenda sana vous aimez très profondément et énormément shalom shalom.